Kuri telefone muyinsubize. गौरव पहुंच चुका है। Wa musore Guravu yahageze. Guravu ari kuza kwegera Rishi. Turori Rishi ari hakuno, hari uwaje amwegera ngo witwa Guravu. Ese Guravu ninde? We yiyise Mishira. Yarahindukiye areba uwo bagiye guhura. We yaje yihinduye uriya musaza Mishira. Yarahindukiye areba umuntu bagiye guhura ninde. Yararebye arumirwa. Ninde bahuye? Yararebye arumirwa. Gaurav Kapoor. Niwe Guravu Kapur? Yego. Hi. Biti? I'm Mishra. Ni njye bita Mishira. मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कोई Ko bari bambwiye umugabo usa nkaho ari igikwerere, nkambona uri umusore. Defence secretary and all. Young India भाई। Ndi umuhinde ukiri muto. Payment मिल गया? Amafaranga bayaguhaye? Yego. लाइए। Yampereze rero. गाड़ी में। चलिए। Amafaranga ari mu modoka, tugende nyaguhe. Uriya bagiye guhura ngo nawe witwa Guravu Kapuru. Hano none mu Buhinde hari undi wagize witwa Guravu. Welcome to Mumbai. Urakaza neza muri Mumbai. Byiza guhura nawe Guravu. Minisitiri wacu umusore wese atangira gusobanura akazi. Hari ibyo twagiye dukora kigera mu wese atangira gukora akazi avuye muri Amerika, hari ibyo yaraje kuclosinga deal hakuno. Let's conclude the deal. Deal irarangiye noneho. Great doing business with you. Byari byiza gukorana nawe business irarangiye. Hano hari undi basa nawe hano, uyu ni Rishi. Oh. Bano bari mu kazi. Kwishyura umuntu ntabwo bivuze ngo uze wikoreye igikapu cy'amafaranga, ni numéro de compte agahita akora transfert byihuse. Sasu hari uwamurashe. ये क्या किया तुमने? Koze ibiki? तो मिल गया था, इसको मारने की क्या जरूरत थी? Kuki uriya mugabo yaramaze kuduha ibyo twari dushaka, kuki umwishe? क्योंकि यही Kuko iyo ariyo yari operasiyo yatuzanye. Kigoryiwe nyumva. तू तो क्रेडिट करने वाला। Ni njyewe utanga amategeko, ntabwo ariwe uhitamo. Operasiyo yarangiye, batangira gusubiranamo. Retire हो चुका है। Wibagiye ko we wavuye mu kazi, weguye? Batangiye gusubiranamo. उन्होंने मुझे बताया क्यों नहीं? क्योंकि करना जान Kuki utambwiye? तेरी मैं किसी की जान लेने का। Impamvu koroneli atabikubwiye ko uyu mugabo turi buze kumwica ni uko bazi ko nta muhati uba ufite wo kwica weho. क्या अब बना ले अपने 10 बाई 10 का मैं Subira mu nyubako yawe. अपने बच्चे का पिछवाड़े साहब। Ujye wumva umugore wawe avuga ubusa, abana bakuramo za pampegisi. Umusore yavuye mu kazi. Mu imodoka muyishe n'umurambo muwuhishe. Umusore yarababaye, akora akazi kari gukorera leta bikarangira abantu babipfiriyemo. Bano bohereje ati agapfunyi k'ubu turagafite. Ni Yakubu n'abandi basore basigaye mu kazi gusa. Uyu musore niyo misiyo ye ya nyuma, ubundi agahita ava mu kazi burundu. Barangije bandikira Yakubu ati misiyo nimuyirangize. Misiyo yindi bagomba kurangiza ninde? Ni koroneri ubibabwiye. Nimba agapfunyika mugafite, ni misiyo nimuyirangize. Bari mu nzira bagenda, Yakubu atangira kureba umusore. Umwana mugire tugire mugire tugire, batangira gucirana amasiri, bafite imbundu. Umusore amenya nawe ashaka kumurangiza, sinzi. Uyu nawe agira gutya akora hano yarababona taramurasa, umwana arakwepa. Sasu bagenzi be barashaka kumwicira. Koroneri yatanze itegeko bakirangiza akazi bamwice. Intambara iratangira kuri bagenzi be. Kano kazi ntabwo kajyamo ngo ukavemo, ni ukugakora cyangwa se ukakavamo uri umurambo. Umusore arashaka kukavamo, intambara iratangira. Modoka barashaka kumurangiza, shaka kumwica. Yirwana hano umusore nkokora. Kiza kurwana imodoka. Sasu sasu mu muhanda, imodoka bari kuyirwaniramo, baje imbere, imodoka igiye kurenga aturore. Imodoka yarenze inyubako, imodoka yarenze inyubako. Yesu Kristo! Imodoka yavuye muri etaje imwe, abantu barumirwa, iparika mu yindi nyubako hagati. We murebe ibaye we, imodoka we ivuye mu ijuru, Imana yohereje amamodoka ku isi. Abaturage sasa bagira amagambo shawo. Kura mukandara, tangira guhangana mu modoka we na Yakubu. Ko bahangana imodoka ikamanuka, turapfuye we mukameresha. Abakora inkuru buriya barahita bavuga ati imodoka yavuye mu ijuru. Ngumi ba emi ngo imodoka yavuye mu ijuru. Ntambara, umwana agira gutya ndagiye tu. Ikigo gico cya Yakubu uyu nawe aragikurikira. Imodoka iramanuka gake gake, ndapfuye. Mwana afata ka gapfunyika kamwe bashakaga, yifata hano. Imodoka yaparitse nabi. Vuba barashaka kumwicana bagenzi be. Kigoryi wa kigoryi we, afite agapfunyika. Turi mu Buhinde hakuno, n'uyu ni Rishi abashaka kumwica. Muri ubu Buhinde harimo undi musore bita Guravu, neza neza asa nk'uyu. We yiviriye muri Amerika, yaje mu kazi gasanzwe. Batangira kurwana, bararwanira agakapu. Bagi bagi nirwanye. Ehe! Pfusha abasore, mwana muze murebe. Pfusha, pfusha, pfusha! Ehe, nirwanye kagapfunyika karekure mugeri. Bose baratojwe n'abakomando bari muri Unit X. Yashaka kuyivamo, isigaye ikora ibintu bitemewe n'amategeko. Turori hasi, pfusha, pfusha iki mugeri abasore. Ako kanya hari izindi zaje. Umusore agira atya, kagapfunyika gakenyereraho. Ndagiye, uzababara zansange gatsata. Umusore acaho, ni umurara, arashaka kumurangiza. Abo bakoranaga muri Unit X barambwira ati niko kazi ka nyuma, ariko akikarangiza arashaka kumwica. Bimeze bite? Koroneri wabakoreshaga mbere bakorera igihugu yaje kugera atangira kujya bakoresha mu nyungu ze bwite, akabakoresha mu bintu mu byaha. Umusore acaho, bari muri koridoro, yakurikiwe, bagomba kumurangiza. Itegeko ryatanzwe. We nizi iyo mbunda nkwereke, shyiramo isasu. Hariho na silencieux hamwe bakurasa ntihagire umenye ko wanarashwe. Sore ngo nagiye naho ujya umugeri hasi, yazamuka hejuru ni Yakubu. Sore yagiye, uyu afite imbunda. Sore ari hejuru ya etaje, ari gucaho, uyu afite imbunda. Niyo wakwiruka gute ntiwasiga isasu. Buriya kariya kantu ubona kagenda ibirometero byinshi cyane mu masegonda. Sore ngo kuri etaje hejuru ndagiye, aramureba. Sore acaho, vayo ng'umwana ndagiye, ataragera kuri sasu baramurashe. Umusore amanuka atyo, menya apfuye. Baramwishe. Uyu kugera hano aho umusore umurambo we wakagombye kuba wari umurambo, ntawe uhari. Menya umusore atapfuye we. Airport, please. Munjyane ku kibuga cy'indege. Iyo yarangije akazi ni Guravu, bamujyane ku kibuga cy'indege, ahita asubira muri Amerika, nta gutinda mu Buhinde. Uwibye agapfunyika ari hano kureba, harimo ikintu kimeze nka telefone. Ka gapfunyika kureba kino gisa nk'icyamenetse. Sasa tugaruke muri hakuno ku biro by'abashinzwe umutekano. Are you okay? Nishe umeze neza? Drive destroy. Ibonye disque dur, disque dur yashwanyaguritse sike. के बिना हम कर्नल को छू भी नहीं सकते। Ntabwo koroneri twabasha kumufunga mu gihe tudafite iyo disque dur. क्योंकि कर्नल पूरी यूनिट एक्स तुम्हारे पीछे लगा देगा। Muri kano kanya turagira ngo uhite usohoka mu Buhinde uhunge, kuko koroneri na Unit X buno bagiye gutangira baguhige. Sasa uyu musore bivuze ngo yaratangiye gukorana n'ubutasi bw'Ubuhinde. Bahise bamubwira ati tukugiriye inama, sohoka mu Buhinde uhunge. I am sorry, Rishi. Kandi Rishi, You are on your utubabarire, buno ntabwo tuzongera kukwitaho, ugiye kwimenya. Hunga Ubuhinde Unit X na koroneri batarakwica, hunga Ubuhinde. Yari hano telefone. कहाँ हो बेटा? Uri he? We are done, Colonel. Koroneri, turarangizanyije. Rishi, मुझे वो डेटा चाहिए। Rishi, nkeneye izo data ufite. अब नहीं होगा colonel. Ntabwo nshobora, koroneri. बहुत किया मैंने। Nagukoreye byinshi. कल करूंगा। I will. Ubu nanjye ngiye kwikorera, nzaguhiga. ढूंढ के मारूंगा तो। Nzakwica, Rishi. आप जरा सोचिए। Ibaza ikizaba. Strike में जो इन्फॉर्मेशन अगर वो बाहर निकल गई। Aya makuru ari kuri iyi disque dur ninyashyira ahagaragara. मैं जानता हूँ उस ड्राइव में क्या है। Yego koroneri. और इस वक्त वो ड्राइव मेरे पास है। Ubu ngubu disque dur ndayifite. कुछ नहीं करेंगे। Nta kintu wantwara. Nugira icyo ukora nzayishyira hanze amabanga ariho. Kumva ari kumukanga, disque dur yamenetse. वो देश छोड़ने की कोशिश करेगा। Umuginga agiye gusohoka mu gihugu. Identities भी। Mu mushaka ahantu hose yasohokera mu gihugu. Policy. Kampani zose aho yasohokera. मुझे वो ड्राइव किसी हालत में भी चाहिए। Nyene iyo disque dur afite, muranyumva? Rishi agomba gupfa kuri iyi nshuro, mu mushake katururi. Kumbe Rishi bari guhiga undi musore basuri hakurino, nibwo bwa mbere igeze muri Mumbai. Rishi bari kumuhiga muri Mumbai, baravuze ati ntasohoke mu gihugu, mu mwice. Mu Buhinde hari undi musore basa neza, ni fotokopi. 5 साल पहले ये मेरा घर। Hano hantu mu Buhinde hari mu rugo imyaka 5 ihise. कुछ नहीं बदला अब, सिर्फ मैं बदल गया। Nta cyahindutse usibye kuri njye. तब मैं कोई और था। कई बार किस्मत बदलने के लिए खुद को बदलना पड़ता है। Yari hakurino, uyu nawe arashaka gucika igihugu. Baramubwira ati cika igihugu, ava yarebe ukuntu yacika igihugu. Bitinse Unit X biri kumuhiga, koroneri bafatanije ni benshi bari gushaka kumwica. Umusore araho yavuye aza ahandi. Yavuye mu rugo iwe ajya muri hoteli ihenze. Yavuye mu rugo ajya muri hoteli ihenze arebe ko yakwihinduranya. Yaje yakurino. Sasa hoteli ajemo ni hoteli yararwagamo n'uriya mugabo basanganye kari agapfunyika. Kurebamo hano yabonye pasiporo y'uwo mugabo. Iyi pasiporo buriya sinayibyaza umusaruro. Abonye pasiporo hano, yarangije agaruka hano mu nyubako. Katururi yaje hakuno, aragenda neza kuri ba bantu bakora inyogo. Pasiporo baragenda barayihindura, bamushyiraho akandi gasura, pasiporo ijya muri Amerika, pasiporo y'Inyamerika. Umusore baramuhinduriye. Umusore aza hano, ndagira ngo ukurikire filime witonze. Arashaka gucika igihugu. Kugira ngo acike igihugu agomba kwiyoberanya, bwa bwanwa atajyaga yogosha aza kubukuraho. Ndagira ngo ukurikire filime. Imisatsi ayigira neza, yishyiraho ubwanwa, ariyoberanya. Agomba gusohoka igihugu yiyoberanije. Ese bimeze bite? Katurore. Umusore yaragiye ariyoberanya, ibikumwe bye arabihindura, arangije aza hano yiyoberanije, kandi batanze itegeko ati uyu musore ntasohoke mu gihugu. Bite? Ubu nitwa Guravu. Umusore pasiporo agiye kwinjiraho ni iya wa mugabo bishe witwaga Guravu. For Miami? Nitwa Guravu, nuruka muri Miami. Yaje ku kibuga cy'indege atanga pasiporo. Shyiramo ibikumwe byawe turebe. Ashyiramo ibikumwe, bamushyiriyeho ibindi bikumwe, ibikumwe biremera. Ku kibuga hano baramuterera, bamwemereye kujya muri Amerika. Asubiye muri Miami. Ugiye muri Miami aje yita Guravu. Miami tuzi undi Guravu bayu, uyu ni Rishi. Yaciye ku kibuga cy'indege. Life में सबको दूसरा मौका नहीं मिलता। Luckily मुझे मिल गया। Ntabwo ari buri muntu ubasha kubona amahirwe ya kabiri, usibye ko njye nayabonye kandi narabishakaga. है तब तब सो होता है साहब। Iyo ikintu kigomba kuba kiba kigomba kuba. सही बोला। ये आपकी लाइन है, किसी और की? Ni umusore, ni Guravu. Bari mu nzira bagenda, dore ngo barabagonga. Sasa reka mbasobanurire neza, sasa kugira mu byumve neza, sibyo? Sasa iyi filime ukuntu ibintu bimeze, mwihangane nyine kuko ntacyo mwantwara. Ni ukuvuga ngo ba Guravu si babiri, Guravu ni umwe. Uriya musore twatangiye uri muri Amerika, biriya byose twabonaga yakoreye Unity X imyaka 5 biriya ni ibyahahise yari ari kutwibutsa. Biriya byose byabaye ahahise yari ari kutwibutsa. Hari hashize imyaka 5 ataza mu Buhinde, ubu ni nibwo agarutse mu Buhinde tu. Ni Guravu. Biriya byose twabonaga agikora muri Unity X ni kuriya yinjiye muri Amerika, agenda muri Amerika yigize ikigoryi, ariko yahoze ari umuntu urenze. Akiri mu Buhinde dore ngo baramugonga. Yaramaze igihe atagera mu Buhinde, yibera muri Amerika, Miami. Hey, si byari byabacanze? Ntago ari umuntu basa, ahubwo ni wa wundi. Tugaruke hano, koroneri aracyahari, koroneri. Yego Yakubu, ngwino, aricyo nshaka kwereka. आज सुबह किसी ने ये वीडियो मुझे व्हाट्सएप किया। पिछले एक Hari umuntu washyize ino video kuri WhatsApp. Ni impanuka yabaye. Kumbe uyu musore yari yarakwebye ba koroneri, yaragiye muri Amerika, yaramaze imyaka 5, yitwaga Rishi kera, ubu asigaye yari yise Guravu. Yagarutse mu Buhinde, yakoze impanuka. Bari bazi ko bamuburiye irengero, yapfuye, none kumbe hari video babonye iri kuri WhatsApp y'impanuka yabaye mu Buhinde. Babonaho nde? Isura ya Rishi. Rishi yagarutse, uriya ni Rishi. Taxi driver Yari ari muri Mumbai. पता चला कि वो international airport जा रहा था और वहां से Nabajije barambwira ngo agiye, yari yateze indege ijya hanze. Miami. Ngo aba muri Miami. Musohoke. Rishi barakoranye kera, bari bamaze igihe. Biriya byose mwabonaga kirindwanyi akorera Unity X, mwihangane mumbabarire nyine nababeshyi kandi ntacyo mwantwara. Uyu musore ni ukuvuga ngo ni umusore umwe, nta wundi basa we. Ni ukuvuga ngo yari ari muri Amerika akajya atwibutsa ubuzima yabaye. Musasu uyu musore mu Buhinde baramuhigaga, we yari yaragiye muri Amerika, yarahinduye ubuzima, yagarutse mu Buhinde none bamenye ko ahari Unity X. तुझसे कुछ छुपाने की जरूरत कभी महसूस ही नहीं हुई। कुछ भी कर याकूब। Yakubu, ujye ukora icyo ushaka, हालत में वो ariko nyine iriya disike uriya musore afite organisation को खत्म cyangwa se azarimbura ino organization yacu. तुझसे। Urabizi sinakubeshya. देश के लिए कर, मेरे लिए कर बेटा। Ntabwo nakubeshya ngo imisiyo ye kuyikorera igihugu, yikorere njye. आपके लिए तो किया है। Ibintu byose nakoze kugeza uyu munsi niwe nabikoreye. समझिए ये भी हो गया। We bintu bibare nkaho ngiye kubikora. Network activate करो। Ndashaka Rishi. अपना कांटेक्ट कौन है? Jignesh. Jignesh. Katurore. Hakuno umusore yagarutse hano muri Amerika, ariko mu Buhinde we yari yarakwebye, bamenye ko ahari. Muri Amerika yaraje yigira ikigo, kandi yahoze ari umusore w'indwanyi ukorera Unit X, yibera hano. Utuntu twe twose badushyira ku murongo, yigize akana keza, yigize ikigoryi, hari uwaje avangira ibintu bye, birarenze. बताओ ना, कैसे हुआ ये? Generally जब Byagenze gute? लगती तो लोग सिंपैथी दिखाते हैं। सिंपैथी लाई हूँ sweetie. So tell me, fighting कैसे शुरू हुई? अरे, कोई फाइट नहीं है यार। Mbwira intambara yatangiye ite? Ntabwo yari intambara. सामने वाली Ni impanuka, imodoka yaratugonze. यार। Nta birenze, ni impanuka yabaye. Anyway, sympathy ले लो, come. Sawa, reka nangire nkuvure. Ni impanuka yakoreye mu Buhinde, yagarutse muri Amerika. Gaurav, हम एक दूसरे को Gurafa, ariko tumaze igihe kingana iki tuziranye nawe? Amezi 31, sawa. इन 31 महीनों में Muri ayo mezi 31 wankoreye byinshi kobwa. मैंने भी Umusore yageze mu Buhinde, babona ko akiri muzima, bamenye n'aho yerekeje, bari kumuhiga. चलो छोड़ो पुरानी बातें। Sawa, byibagirwe. Sensitive, caring. Ubu ngubu ngiye kujya nkwitaho, nkubere umwana mwiza. तुम्हारे लिए कुछ गिफ्ट लाई हूँ। Nakuzaniye n'impano. के लिए very satisfying. हाँ। Yamuzana impano, ka gakobwa bita ka Kaviya. Thanks. Sawa, urakoze. Uyu musore yahoze ari indwanyi muri Unit X. Buri uriya ntabwo ari uwo basaga. Abahinda baba baducanze, rega filime iba yaducanze, bakaducanga, ariko dore mba mbasobanura ibintu mukabyumva, sibyo? Uyu rero niwe Guravu, niko asigaye yibeshyera, ariko mbere yahoze yitwa nde? Yitwa Rishi, arwana muri Unit X. Baba babacanze ibintu, nkabicangura, nkabasobanura mugasobanukirwa, ntabwo nababeshya esike. What do you mean, कुछ काम था क्या? There's no काम. I just came. पक्का? Mbese neza. तुम इतना insist कर रहे हो तो Hari ikintu nyine ngufitiye kobwa, ari kuba byinshi. Parents आ रहे हैं। Ababyeyi banjye bagiye kuva mu Buhinde, waza tukajya kubafata ku kibuga? आते हैं and तुम्हारी टेम्पो में सब fit. Tempo. Baba bafite ibikapu byinshi kandi byajya muri rwa rumodoka rwawe rw'amafuti. Yeah, of course. Sawa, ndaza kubigukorera. Thank you, Gaurav. Urakoze, Gurafu. Uyu musore ntiyitwa Gurafu, yitwa Rishi. Yageze muri Amerika yigira inkoko, si buri muntu wese ubona yiturije. Uyu musore ni indwanyi, yahoze ari umwicanyi, akora akazi kose, yatumwaga na ba koroneri. Umusore yaje hakuno, bivuze ngo wowe buriya batwerekaga, bakatwereka indwanyi, bakakwereka n'uyu, baba bagira ngo babacange, ariko noneho murasobanukiwe ko umuntu ari umwe. Come on. Yeah, 2 minutes. Ah, ni iminota 2, iminota 2. Umusore yambaye imyenda wapi, ahindura imyenda, agiye gufata ababyeyi b'umukobwa bita Kaviya. Oh. फिर वही है शाम तू हो जाए जो शामिल तो Bari muri Amerika. रंग सा। Ubuzima busigaye bumeze neza muri Amerika. Iki nicyo umusore yifuzaga agikora muri Unit X, avuga ati: "Nanjye ndashaka kuzahindura ubuzima, nanjye nkabo nk'abantu basanzwe." Kuko yaje muri Amerika, ubuzima burahinduka, bo nk'abantu basanzwe, yikorera akazi, yabaye umwana mwiza, aratuza. Mbere yari indwanyi, bari babanje kuducanga, batwereka ko ari abantu babiri basa, ariko batwibutsaga ubuzima yabayemo mbere nubwo abayemo uyu munsi. Ndetse niwe w'uyu avuye muri Mumbai mu Buhinde, aho yasize akwebye imyaka 5, akaza muri Amerika agatangira ubuzima agikora muri Unit X. Nabo baravuze ati aho yajya hose mu muhige, kuko ashobora kuba afite disike diri turi guhiga, ya disike diri ihambaye cyane, iriho amabanga ashobora kuba yashyira hasi koroneri, ariwe Sunil Shetty. Murihangane sike. तो बात बन जाए। We n'umukobwa batangiye kurya isi muri Amerika. ढल गया है दिन, होने वाली है रात, जाने दो, मुझे जाना है कहीं। ऐसी वैसी इन बातों में तेरी याद, धड़केगा सा दिल मेरा, आ जाए ना कहीं। ढल गया है दिन, होने वाली है रात, जाने दो, मुझे जाना। Ah, ni umusore. चाहिए। Asigaye atuje, yacishije make. तेरा साथ। Bitewe n'ibyo yabonye. Sasa usanga abantu babonye ibintu byinshi, ari usanga tunacishije make rega. Hey. Sore yahoze akora Unit X, ari indwanyi, akora akazi kose, ariko muri Amerika aba yiturije, bavuga ati uriya musore wigize w'inkoko uri aho ni idage, kumba ararenze. तो बात बन जाए। Kandi izina asigaye akoresha si iryo, urumva bagomba gucisha make, agatuza, batazanamuvumbura, kuko yitwa Rishi, niryo zina rye, ariko hano yise Gurafu. Noneho nimusobanukiwe, bari babanje kubacanga, bakajya babereka ko ari abantu babiri. Nanjye ndabihorera, ariko mbibona, ariko nyine tuyo igihe kigeze mpita mbaho ukuri. Tega murabizi sindenze bite mwana. Umwana yaje gufata ababyeyi ku kibuga cy'indege. लोगों को इंडिया से निकाल दिया। क्या? ये सिर्फ नाम का अमीर देश है। $5 दे लिए ट्रॉली के लिए। 327। Baje kuri no, ababyeyi baje mu Buhinde. Murakaza neza muri Miami, papa. ये और साथ में धकेलने को आदमी भी। यहाँ पैर रखा नहीं, कैलकुलेटर शुरू हो जाता है। Utangiye kubara ukigera hano. Umusore avayo, asigaye atuje. Muraho, muraho. नमस्ते uncle. Muraho oncle, muraho, muraho. Yafite discipline. Iyi ni inshuti yanjye. How's your flight? Good, good, good. Mwagurutse mute? Byari byiza, byari byiza. How's the food? Good, all good. Byose ni byo, byose ni sawa. तो मैं Ah. No. Kanwara ibikapu. Oya, reka twitwaze, oya, reka mbatwaze. Umusore asigaye afite discipline. Mwana, uriya musore siriya bogari. घुटने नहीं बेटा, पैर छूते हैं। वो bag. Mwarwane umukobwa zaza yabonye umusore aza amusebya, aza akora abantu ku birenge. Cyo ni kijya kikora ku birenge, igikobwa kigize ibandi umusore. गाड़ी मेरी टक्कर की चला। Wa mwana utwara imodoka neza gahoro, imodoka yitwara gahoro gusa. Turamuzi imbere mu moto uburyo yatwaraga ibintu, uburyo yabitwaraga, ariko yirinda akantu kose katuma ahura na polisi. बेटा, तुम खत्री हो। Wa mwana utwara imodoka neza mama, ariko reka nawe. यहाँ खाना वाना कैसे मैनेज कर लेते हो? Wa mwana burya ute? नहीं, Ufite umukozi? खुद बनाता हूँ। Oya, nditekera. Cooking का बहुत शौक है, इसलिए मेरे घर में Nkunda guteka. मेरा किचन है। Ah, mu gikoni cyanjye no hantu nkunda. Ufite inzu? दिन पहले पोजेशन मिला। Eh, mfite inzu nziza rwose. जवानी में खुद का घर। Wa mwana uri muto none ufite inzu muri Amerika, ni byiza cyane pe. बूढ़े हो गए भाड़ा दे दे के। Twe turambiwe guhora twishyura inyubako, bo baracyakodesha. सर्वगुण संपन्न कहते। Sha, abasore nkamwe ngenda bemerewe cyane. Sasa umukecuru atangiye gutakagiza umusore: twe duhora twishyura y'ubukode, we ku myaka mike yawe wiguriye inzu. Atangira gusebya umugabo. चाहिए वैसे। Shaka umugore rero. तो वही है aunty. Ndi kubitegura. Wabonye umukobwa? आप लोग आइए ना कभी मेरे घर चाय पीने। Ese ubundi mwaje kuza mu rugo nkabatekera icyayi? Biraza kunshimisha. भी करनी थी आप। थोड़ा मुश्किल हो। Hari ikintu nashaka kubabwira. अरे अरे। Naguravu, ntabwo byashoboka. Ceceka ariko rata, turaza kuza iwawe, turaza, turaza, ah. खाओगे बेटा? होम मेड मैंने बनाई। Umusore avayo. Uyu musore yahoze ari indwanyi, bari kumuhiga. Narabibahaye mwandetse, hari uri hakurino, ndabinginze mwandetse. Ceceka wa kigoryi we. मालूम नहीं है तेरे को? Ese ntabwo ubizi? कितने साल से ऑपरेशन कर रहा है जिग्नेश भाई स्टेट्स में। Ntabwo uzi igihe Jignesh igihe amaze gukora muri Amerika? Gang को तू मेरा इन्फो लीक करेगा and I stand still. Bari hakurino. बपोरिया छोड़ के आया जिग्नेश भाई तेरे लिए इधर। Nyakubahwa Jignesh agiye kuva mu Buhinde aje hakurino. कुछ अंदर से उगलना तेरा पाउडर डाल। Uriya muginga mumwogi, mumwoze neza mpaka avuze. Start the engine. Mutangire moteri sha. Ibyo byose nabwiye nibyo nzi. Ni ku rundi ruhande hari icyo bari kumesa, bya mashini bimesa, baramukaraga, baramumesa, bakubitamo ibisabune n'amazi, byiza cyane. Telefone. Patel, Jignesh Patel, what can I do you for? Jignesh Patel niwe uvuga, nagukorera iki? Yakub भाई। Nyakubahwa Yakubu. बहुत long time. Harashize igihe, Yakubu. हाँ। Oh. मेरे को एक no tension Yakub. Ntugire ikibazo nyakubahwa Yakubu. तो छोकरा बचेगा नहीं। Wenyohereza amafoto, ibindi ndaza kubikora. आप डेट बोलो, मैं पर्सनल आपको वो पिकअप करना है। Umbwire n'itariki nzaza kugufata. Hello. Halo, baramukupa Yakubu ngo bazajya kumufata. अरे। Andi babanda bo muri Amerika, mugire vuba. एक फोटो व्हाट्सएप करो जो। Iyi foto yohereze kuri WhatsApp y'abarara bose bayibone. Hari ifoto boherereje abarara. Izina rye ngo yitwa Rishi. Agent में चाहिए। Yakubu aramukeneye byihutirwa, Ali aho yaba yihishe hose, भी छुपा हो aho yaba ari, था के इधर। Mumuzana ari muzima. Abarara bose bo muri Amerika bohereje ifoto y'uwitwa ngo ni Rishi, ati umusore turamushaka ari muzima, mumuzane. Uwiyise Rishi ageze muri Amerika, nakuyise Guravu agahisha izina rye Rishi, ifoto ye nta hantu batayohereje ku barara bose. Bari kumuhiga kandi muri Amerika asigaye abaye hatuje, yigize akana keza, ariko bari kumuhiga. Yo Coco. Yego koko, wa mugabo mushaka namubonye, wamubonye? Date job को। Akazi keza koko. Follow him. Mukurikire, ngiye kukoherereza ahari. Go follow him catch. Koko, mukurikire umufate. Ibigoryi biri hano. Halo, uri kureba hano umusore bamubonye. Umusore yariyoberanije, asigaye atuje, iki kiramukurikira. No my phone more. Iyi telefone nteza ibibazo. Always dead on time. Buri gihe ipfa igihe ari iki cyiza. Uyu ni Jignesh hakuno ino meze ute? Jignesh ari bize, ohereza ubutumwa. Cya kigoryi cya koko cyakurikiye umusore muri Amerika kirabyibushye shawu, gifite n'imbunda. Kiza kuri ya nzu y'umusore. Umusore baramushaka, avayo ni gangster yo zakunino. यार Arasona. You Rishi? Niweho Rishi? Umusore yarikanze, hano yariyoberanije, bamuzi nka Guravu wibeshya inzu. Rishi. Niweho Rishi? Amwereka ifoto ye. Right house. Iyi nzu ni iya nyayo, njeho baramufashe. I'm telling you, man, it's a big. Ndakubwira mwana, ceceka mwana. Jigs will call me back. Jignesh araza kumpamagara noneho niwe uri bumbwire icyo ngukorera mwana. It's a nice house. Ufite inzu nziza mwana. Thanks. Urakoze. You got a lot of money? Uri umukire, ufite amafaranga? Home loan. Wapi, ni kumwe bakuguriza inzu nyine ukajya wishyura gake gake. Hey! Banki hari ukuntu ikuguriza inzu nyine ukajya wishyura mu gihe kirekire. Abona igiporezo, sore ni indwanyi zo n'indwanyi. Homemade sweets. Ah, iriya biriya ni ibiryo by'abahinde, nguheho. Aramuha capati wenda kurasa. Sasa abantu babyibushye gutya shaka bakunda kurya, itangira kurya mwana, ariko ubusuni bundoge mwana. Love this Indian shit, yo. Mwana, ibintu biraryoshye niga. Eh! Ku mutwe kigoryiwe, umusore wahoze ari indwanyi yitwa Rishi batangiye kumenya aho ari, yari amaze imyaka 5 atuje. Halo, uri he? अब जल्लाद पहुंच चुके हैं। हाँ आ गया डिक्स। Cyaje kukizirika. हाँ बस Uri he? Office की building थी। Ah, ndi ku irembo, ndaje ku kazi, bari kumuhamagara, ndaje ndaje. Kumbe bamukiririje rwa rugo yaziritse, aruzana hakuno muri butu y'imodoka arafunga. Umusore baramutegereje muri Amerika, muzi nk'umwana mwiza, kumbe akora akazi mu nsheri, yaje hakuno mu dukoti. Sorry, Dikshit. Ngomba ari Dikshit. Sorry, I'm And sorry. this is Gora from our sales team. Ah, uriya ni nyakubahwa Guravu, ari muri sales team, agiye kudusomera presentation hariya dusobanurire n'iki. Good afternoon, everyone. Muraho neza. Just working on some last minute. Mumbare ko nakererewe. Kumbe mu modoka ye hari igikangutse, mu modoka yari kiri gukubita umuryango. Wibuke muri butu yazanyemo umuntu, muri butu ye, muri butu ye. Post the implementation of the new module, the Nk'uko mubona iyi hakuno iyi ERP system, umusore ariko ari gusobanura ibintu, umwanda abona cya kigoryi gicishene. I mean, Dikshit. Nyine ndashaka kubabwira Dikshit we. Dikshit will take over. Reka Dikshit akomeze abasobanurire. Mani, komeza ubasobanurire, ndaje ndaje. Umusore avayo hari igicitse mu modoka ye, kandi hano kazi amuzi nk'umwana mwiza. Muraho muraho nyakubahwa, amuzi nk'umugentleman, kumbe yahoze ari ibandi. Umusore avayo. Nyine uyaza yiruka, ikigoryi cyavuye mu modoka rwa Dikshit bazigiye ngo rusobanurire abayobozi, ntabwo ruzi gusobanura ibintu nyine nyine nyine. You see, the curve goes up. Nuko mubona nyine hano hejuru ikigoryi biragicanga, biragicanga. Yaje yirukanka akurikira rwa rugoryi. The projector's tida. Ndakeka iyi projecteur ntabwo iri mu kazi neza, ntabwo iri kubikora neza. Iki kivuyo kiri ku nyubako hejuru kandi bagifunze mu maso. Sike yaraje, si projecteur ifite ikihe kibazo? Kumbe projecteur ni nzima. Uruba rufunze ku maso, ruri kuri etaje hejuru, ugiye kurenga etaje, inkokora rucicicishicika hano, banzi neza nk'inyangamugayo utazansebya. Uyarebye abona umusore gufunga butu, ariko ntiyabona ibibaye, arongera aragaruka. Ah, iki kiri ku meza y'ababosi, iki kigoryi koko kiza kimena ibintu. Mumbabarire mumbabarire, uru ntabwo ruzi akazi, umusore niwe uzi akazi. Sorry, Mumbabarire. go from Dikshit now, guys. Reka Dikshit imusimbuye kugera hano, abona projecteur rwayihindukije, projecteur rwayihindukije ako nino. Umusore yakije imodoka ahita acaho aza mu rugo, yabonye hari abantu batangiye kumugendo, bamaze kumenya ko ari we Rishi. Ni ikibazo. Avuye ku kazi ageze mu rugo, akiri aho Dikshit azamukurikiye, azamukurikiye, afungura igaraje. Dikshit aza kure umusaza ko turi mu kazi, nabonye ajya gufunga butu, harimo iki kugira ngo muri modoka iri kubyina? Ni cya gishuti cye bakorana cya Dikshit. Muri butu Guravu yahishemo ibiki kugera kuri butu iri kunyeganyega? Telefone. ये कौन है? Mwana, uyu ninde? Listen, it's me who you want, not him. Man, njyewe mushaka. Ceceka, ceceka. Calm down. Dikshit, tuza. Give me the phone. Mpereza telefone yanjye. Give me. Mpereza telefone yanjye. Arayimunagira. Katururi uyakura yakuku. तो दाएं जा, मैं बाएं जाता हूँ। तेरे दाएं और मेरे दाएं। Dikshit, ijya iburyo. Shut up, okay? Oh, Wiki. talk Indian. Wivuga ikirimi, bari kuvuga igenda atumva. Dikshit, ijya iburyo, ijya iburyo. Gira gutyo wakikuryiwe. Abona imbunda mu nyubako. Uyu ni Jigineshi, siga ubutumwa. Telefone iri gucamo, arakiyaka, kibona imbunda. Eh! Kigwa ku mbunda, kigwa hejuru. Ah. Katurore. ठीक सही, okay? मर गया। Mwana, meze neza? मैंने इसको मार Arapfuye, ndamwishe. Tuza, umwishe ari impanuka. नहीं मारा, बंदूक अपने आप चली, तूने देखा? Nta n'umuntu ndakubita urushyi, none umugabo imbunda iramurashe. Body को dispose करना है। लेकिन पुलिस को कौन? Umva, ari ku murambo, tuwishe tujye kuri polisi tubabwire. खून मुझ पे लगा हुआ है, मैं Tugende tubwire polisi ko umugabo urushyi wa kigoryi. Ceceka. ख्याल रखना, उसको बताना मत कि मैं मर Umugore wanjye uzamwitaho, ntuzamubwire. Ceceka. Baje gukoropa amaraso. Sasa bigaragaye ko ari Dikishit tumwishe. Mwana, tujye kuri polisi. मैं देखता हूँ। Umva we, tuza. Bakira kumbe arabaje kubasura, bakiri gukoropa amaraso n'umurambo bakiwufite. Wa muryango w'umukobwa baje kumusura. Hari abantu bashaje baje kugusura. Jya. Abo ni ababyeyi ba Kaviyo. मैं संभालता हूँ, तू बॉडी संभाल और छुप जा, okay? Wowe n'umurambo witeho, nanjye reka ajye kubitaho. Turore umusore muzi, umwana mwiza, ariko abantu batangiye kumumenya. Muri aho, muri aho. Please come. Karibuni, karibuni. Inzu bamwinjizemo irimo umurambo. The best in the colony है। India का झंडा गाड़ दो, मजा आ जाएगा। Ba musore, kwibuka inzu yawe biragoye, ano mazu y'inaha yose abasa. Uzashyire idarapo ry'Abahinde. फिर अच्छे से मिल नहीं पाते। हम ऊपर से आ गए और ये लड्डू लड्डू। Thank you. Umusore bamuzaniye ibiryo byo mu Buhinde. Thank you. Uncle, uncle, जूते उतारने की जरूरत नहीं है, uncle. No, please, please come. नहीं। Karibuni, karibuni, karibuni. Please. वाह, Mbega positive vibes है यहाँ। Wa musore, ufite inzu nziza, kumbe mu nzu harimo umurambo. Spacious. Iyi nzu ni ngari pe. बड़ा नहीं है। Hano hari umurambo uri kumwe na ka Dikshit. बच्चों के खेलने की जगह होनी चाहिए। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ तुम्हारा घर देख। Sha, ngenda umva nshaka kureba inzu yawe yose. Abagore nawe urabazi, ndashaka kureba igikoni, nkazenguruka inzu. सफाई नहीं हुई है आज तो। Mada, ntabwo ndasukura igikoni neza. Hasi urasukura bingana iki? Five star hotel जैसा। Iyi nzu yawe irasa neza nka hoteli ya five star. We byihorere, ifite umurambo hano. तुम नहीं दिखाओगे? Vayo, bari gukurura umurambo mu nyubako. Dore umurambo inyuma bawucishaho. मतलब जरूर। Nyine. Next time. Umurambo mu nyubako urarenga. नहीं। Aho. आइए अंकल, आइए आंटी। ये है। Umurambo uyari kubazengurutsa. अच्छा pottery barn. Nyine urabona hano niho dukorera akazi. ये है मेरा। Hano ni mu gikoni. Agenda abayobyayobya, abajijisha, babwira ubusa. और ये कुकिंग रेंज के साथ एक कन्वेक्शन oven भी है and there's loads of storage. और ये सारा सामान मैंने actually thanks giving cell में लिया। I am loving it. Thank you, aunty. Muzehe akomeza kuzenguruka inzu. Muzehe kuri abona akantu kafashe mu gikuta kamwe, yarateye ikigabo kikagakwepa, kafashe mu gikuta inyuma. Dore umurambo vayo, kandi uriya murambo ugeze kuba ubyibushye, ubundi umurambo unaremera kubi. अरे, ये यहाँ पे है। मैं कब से इसे ढूंढ रहा था। Kano kantu nari ndi kugashaka. Umusore yateye igiti, kiragenda gifata mu nzu. मैं आपको अपस्टैर्स दिखाता हूँ। Reka noneho mbajyane hejuru. जी, बैचलर का घर है। Hasi inzu uko wagira ngo ntabwo ari iy'umuntu rwose w'umusore. Muzehe akomeza kuzenguruka mu nzu y'abandi. Muzehe ariko wabaye uretse. Biology नहीं तो हो सकती। Muzehe ari kuzenguruka inzu y'abandi. Hari abantu baba bashaka kuzenguruka inzu y'abandi. हाँ जी, specially मैं आई। ये ऊपर का लेवल है Kurura umurambo. और वो मैं सोच रहा हूँ कि एंटरटेनमेंट रूम बना दो। Kubazengurutsa kanyagare kose babona umurambo, kandi babonye umurambo ni kuri polisi ngeze kuhanagura amaraso. Muzehe ariko egira gutya, akuramo imyenda. Muzehe dore ngo arabakwepa, agafata inzira ye hako. Mbega inzu nziza, mbega inzu nziza! Muzehe arabakwepa, atangira kwizengurukana inzu wenyine. Mbega inzu nziza! Reka azagwe ku murambo. Mbega inzu! Muzehe ashobora kugwa ku murambo akanya kariko kose. Zakomezamo indani gatorore. No kugera hano yasanze iki kiri koga. नमस्ते uncle. Muraho oncle, muraho. Yashyiraho akarito. कह रहे थे ना Ashyiraho akarito, umurambaro bawugejeje mu mazi. गाड़ी में। ओह नहीं आंटी, फिर कभी। वो क्या है ना, मुझे ऑफिस से कुछ Ah, mfite akazi nyine, ngiye guhita njya mu kazi. की बात करें। Okay. Turaza kuganira buriya, tuzaganira undi munsi, sibyo? So tell me quickly. वो क्या है ना, हम आज शाम काव्या के मामा जी के यहाँ Toronto Tugiye kujya muri Toronto kwa aunty wa Kavya. नहीं मिलेगा। क्या है ना आंटी, ऐसी बातें जल्दबाजी में नहीं करते हैं। आइए ना। Hari ibintu nzakubwira ntakubwira nihuse, mbwira ariko. तुम्हारे साथ हूँ। Njye mbwira, nta ribi. Aunty. Nyine urabona aunty. Aunty, मेरे parents नहीं। Nyine urabona njye nta babyeyi mfite. क्या होता है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। Nyine urabona sinzi ukuntu umuryango umeze. वो क्या Rero है nari ना, mfite inzozi. मैं हूँ तो Kandi njye urabona ndacyari wa musore ufite umuco wa kera, ngira ngo ibintu byose binyure mu mucyo. मुझे लगता है उसके मेरे भी Kavya ni inshuti yanjye. मुझे रिश्ता मंजूर है। Njye ndakwemerera rwose, wica kure, wica kure, mise nkwemerera. कहाँ थे यार हमने? Ubundi wari uri mugabo wa? जाने का टाइम हो गया। हाँ हाँ, तुम ऑफिस जाओ। Ratajya mu kazi. WhatsApp पे ऐड कर लेना, फिर ढेर सारी बातें करें। Uze kunyandikira kuri WhatsApp tujye tuganira, sibyo? हाँ। Let's go. Tugende. Bye aunty, bye uncle. Aunty, bye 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 bye. Sigara mu nyubako, dukirabona ikigoryi cyambaye n'imyenda. उठा के hide and seek खेल रहा हूँ। Mana, ari kugerageza guhisha umurambo, nawe ari gutegura ubukwe ya muginga we. गौरव कितना अच्छा। Kuravuna umusore mwiza. अपनी खुशी संभालो। Jya ukontora amarangamutima. तुम्हें दो गेस देखे। Nabonye abatinganyi babiri mu nyubako ya Guravu, nabonye umusore umwe aryamye muri baignoire, mbona n'uriya. ना। Ibintu byose rega muri Amerika biremewe. लड़का अकेला नहाता है। Guravu wapfa kuba yogayo wenyine, abo batinganyi bandi ntabwo biturira. Kumbe muzehe yabonye wa murambo w'umwirabura agira ngo ni umugabo uri aho uryamye. What's going on here? Ibiki bijya mbere hano? आऊंगा। Ndagusobanura buri kimwe. तो बस अभी घर जा, लाई लो। Banza ujye mu rugo. मैं लगाता हूँ, मुझे बस उसके लिए कुछ Umurambo nanjye nshaka ukuntu nawuhisha. Body ठिकाने, ये क्या लिंग हो यार? Uravuga ibiki? यहाँ ये आदमी कौन है? तू इतना रिलैक्स कैसे? एक minute. Ubundi uriya mugabo upfuye ninde? तूने पहले भी Mwana, ubundi bino usanzwe ubikora byo kwica abantu ugahisha imirambo? कौन है तू? Ariko ubundi Guravu urinde? मैं सब बताऊंगा। Jya mu rugo, ndaza kukubwira buri kimwe. मैंने तुझसे कुछ छुपाया है। There's more to my story. Nagiye nguhisha byinshi, ariko uyu munsi ndaza kukubwira. Sawa, katurore ku kibuga cy'indege, Yakubu n'abandi barara barahigereye, baje kumushaka muri Amerika bamurangirizeyo. Katurore Yakubu. भाई साला late है। Bose ko yakererewe. Katurore, sasa tugaruke hakurino.